trombón. Natwe tuzabwira abazadukomokaho ukuri kw'amateka yaranze igihugu cyacu. Mureke twibuke kandi twibuka. Agarukiye aho byibura kumufata ku ngufu gusa. Ishavuzwa n'urubyiruko rugifite imyumvire y'ubugwari, imyumvire ipfuye, rukigendana n'ingengabitekerezo ya jenoside. Banyarwanda, jenoside. We are Rwandese. We are proud of to be Rwandese. We speak Rwandese. Twabaye ikivandimwe nk'abanyarwanda ku ruhare rw'umubyeyi uhetse Rwanda.